Kuko dore uhuye n'umwana w'umukobwa nkawe, ntabwo wabura gusubira inyuma. Ntabwo ari Oya. ngombwa ngo byagize. Oya. Umuntu asura umuntu yabipanze. Hariya. None se twazahuriye se kuri ka kabutiki ko hafi y'iwanyu, niba mibuka neza, tukanywa agafanta? Ego komana, duhuye ku munota wa mbere ngo nzaze duhure. Ubwa mbere musubije se n'ubwa kabiri ra? Njyewe ndabona ari ubwa mbere. Sérieux? Cyane rwose. Ase urabona nari mwiza we? Reka mbwire nuze we, reka mbwire. Ego komana. Ariko urimo uragerageza da. Igitekerezo, nshaka ko twaganira, wenda ukaba waba nka mama w'abana, niba biri ngombwa, nta kibazo. Twakwicara ariko nyine tukabanza tukabiganiraho. Okay, murakoze cyane. Urumva abantu baba bambwira ngo maze gukura, ngo ndi umuntu w'umugabo, ngo babona ngenda ngo rwose ngo nzashaka ukuntu ngira uko nigenza, ngo nimbona umukobwa nzamubwire. Hari ukuntu ubibona? Utu ni utuzi mba mfite aha ngaha, nta kibazo. Ubwo nyine niko babibona, wenda barabona ugeze mu gihe cyabyo. None nari mbikubwiye, ndagira ngo rero mbwire niba wa mama w'abana banjye, tukareba ko ejo bundi bazajya ku ishuri. Ego komana, nyine duhuriye mu nzira, nawe urabibona ko ari mu nzira. Ubwo nyine tuzapanga undi munsi nyine tubiganireho birambuye. Ariko nawe urabona ko nta kibazo nawe papa w'abana. Urimo urakora ibaba, ariko ako kantu ni ak'abantu bakuru cyane, kandi urwo rwego ntabwo urarugeraho, uzikosore. Ako gatwenge ariko ntabwo ari keza, wambwira ibyo ari byo buriya. Oya, nta kibazo ariko. Ni ibiki nakosora se uri kumbwira? Akantu noze. Nkazi ku bantu b'abapapa bakuze. Akantu neruye se? Mm. Ni umuco w'iwacu. Aya ni amazi arimo, ndi kuyansoma kugira ngo nkaba nagiraho umwuma, nkaba nagira. Gusa mama, nagusengutse, naguhiza ahantu hose, nakubuze Marcus, nawe bite? Se bite byawe ko ufite ukuri kuvugira hejuru? Vuga gake. Mbese man, wowe tuvugane gahunda, nkuhamagare umbwire ngo nsange hahandi, siko yumve nakubuze man. Washakaga iki harya? Ko nyibutsa, jya unyibutsa. Dore mbona None se banyuze man, mu tuntu mva twinshi. nkubwire, njyewe ubu umwana musize ku gitanda, ukumva kandi ngo nze gushaka Frida, nazengurutse muri butike hose, nkajya muri butike nkazajya ndebamo gutya, bambaza ngo urashaka iki, nkatunga intoki. Ibyo ngibyo ugiye kubikora, abanza ugacisha make, sibyo? Ncisha make, ubwo ugira bana uri kuninza. What do we have this? Uburyo ki bayikoresha, sibyo? Oya, ndabizi uburyo ahubwo mpereza abantu urimo kuninza, urashaka Wareka nkagusobanura wa musore we. Uragira ngo nsanga umwana yisubiye maso? Sawa, reka. Mpereza amazi, Reka gira nguhere, reka nyiguhe ujye kwipfira wenyine. Uri Ntagire ikintu umbaza. kuninza, gira Akira ntari vuba. Tubiri se man? Nitwo twonyine mfite. Si tubiri mana, ko nawe ufeke. Cyagenda dukoreshe, niba utabizi ubireke. Tubiri twonyine mana, maninzi kuma nka tune buse nidushanza bigenzane. Uriyeranje nyine. Man, nta kigenda. Okay, sasa hari ahantu nanjye hano hirya gatoya, niba wabyemeye yenda ko twazaba tukaganira. Reka nambuke, yenda tuzabonana ubutane, tubiganireho neza, tube twanagera no mu rugo tubirebe niba nta kibazo. Ariko nyine wumve ngo nagukunze, uri umukobwa mwiza, ewana ndabona umbereye kabisa. Ngo ubwo uzaza he? Nzaguteguza tube twaza mu rugo, tunayereke umuryango, mbabwire ibyo ari byo, nta kibazo. Hari Niba nta uzaba uje kibazo. kugira ute? Si wankunze kuko urabona hari ibindi bintu. Ego komana, njyewe nta kuntu umusore nkawe umeze utyo. Gusa ubwo urabona uri kuri size yanjye? Reka reka, barakubeshya. Umuntu ugendana agacuma mu nzira, nabonaga uri umutipe mwiza w'ibogara, ariko wapi, nsanze. Kandebera umwana w'umukobwa ngo anyihanize we, ngo ntabwo yankubona, ngo ni umutipe usa nabi. Ariko wa mukobwa wowe, uri mukobwa ki ku buryo uninyuka ukaninjika kuri uru rwego? Warasaze magare, ndewe uzi ko ndi CTU njyewe. Iyi mpagarika urabona isanzwe wa mukobwa we? CTU by'amagweja. Njyewe numvise akana k'agakobwa kashyanutse gadaciye iminsi gahe, urakabije rwose. Bimeze gute se ji? Ahubwo se bite byawe ko ugenda utagataga? Shobora n'icyo wa mugabo, uzi ibintu byambayeho man. Ibiki se? Nibuka cya gihe musaba mwagiye tuvugana nkabwanunza neza gahunda man zo gukora nyu. Naragiye man, ibintu byambayeho na man, isuku ndimo kokera niyo basutseho urusenda man. Sinari nabikubwiye se? Man, bitera iki? Niwe wabiteye man. Ase ninjye wabiteye gute? Njye nagusabye unzanire Prudence, unzanira tubiri tubiri, maze kudukoresha dushize mpita nkoreraho. Ubujiji bwawe nyine. Karitasi w'umukobwa yanyanduje umutero, sinzi ikintu nakora man. Ibyo ngibyo nari nabikubwiye. Wari wabimbwiye se? Wari wambwiye ko man, we nkubwire man, we uri n'umuntu mubi kabisa. Sawa nyine. Abahungu mwe sha, abantu murongorera aho ngaho sha, ntabwo muzi. Sha, inama nabagira sha, nimushaka mujye mubyihora cyangwa kabisa mwambara amashashi arindwi pe.